الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب المصطفى محمد صلوات الله والسلام عليه بإسلام ترتيع كميزة إسومة رياتشو أهو تجيند دوه غورانا أبو ريو أماتيكا إسومة ريا فقه ريا جيري تجيراه نكو تقاي بوانيا إسومة رياتشي مري بريود زجيرا مريني أهو رياتانجينا بريود إيجي ترمي مانا محمد صلى الله عليه وسلم أريو مغاريمو ويجيشا إسومة ريا فقه نيوما هاگا كتيري جيهي چا مذاهبو هاگا كتيري جيهي چا مبريا مذاهبو aricyo gihe cyaje kigishwamo benshi mu basahaba na bamwe muri batabeena nyuma hagakurikiraho igihe cya madhahibu aricyo twise ngo igihe cy'amashuri ya fiqi cyane ko madhebu icyo bivuga ishuri nam numa tukazareba noneho igihe cyacu cy'ubu ngubu uko iri somo rihagaze nkuko twarimo tubireba ku gihe cy'umwemana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni gihe gitangirana n'igihe umwe Imana sallallahu alayhi wasallam imaze kubona ubutumwa kugeza imaze gutabaruka iki gihe nacyo kigizwe n'ibice bibiri aho tuzarebera cyangwa se kirimo amateka umwe Imana sallallahu alayhi wasallam iri maka itari mu kijyi Madina n'igihe yari imaze kwimuka igeze i Madina ubuzima bwe iri imaka itari mu kijyi Madina n'ubuzima yarimo yigisha abantu imisingi y'idini icyo kintu yitayeho kurusha ibindi kugira ngo abantu basobanukirwe Imana banarushaho kuyikunda ikindi cyaranze iki gihe nuko ari giye kirimo amategeko make urugero nk'iswala iswala namwe mu mategeko yamanutse Rasul sallallahu alayhi wasallam atarimuka avi Makka ajye Madina ho umwaka umwe aramenye bavuga imyaka 3 gutyo mu buryo bugiye butandukanye hari n'ikindi gihe cyangwa se ikindi gihe twarebera hamwe ni giye rimaze kugera i Madina nibi kiye yakunze kwitaho yakomeje kwita kuri iyo misingi y'idini kandi n'igihe cyaranzwe nuko ari giye kirimo amategeko menshi kandi asobanuye kuburebure bagaragwa Allah iki giye Rasul sallallahu alayhi wasallam yari umwarimu yari ifite reference cyangwa se yari ifite ibitabo igarukaho nta kindi yagarukaho kuri Qur'ani na Sunna ze Sunna ni ibikorwa ni imvugo ni nibyo Rasul sallallahu alayhi wasallam yabonaga ikabyishimira ibyo byose bikaboneka yaba Qur'ani cyangwa se Sunna biturutse ku kibazo umusahaba ashobora kubaza cyangwa se ku mpamvu yari yose ashobora gutuma ayimanuka cyangwa se hadithi iboneka bayisilamu kandi iki gihe icyo twibuka nuko abasahaba bari bafite umwanya wo kwitoza no gucukumbura ku by'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavugaga cyane ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yari yabatatse muri hadithi ze igira iti khayrul qurun qarni igihe cyiza ni iki gihe ndimo abantu beza n'abangaba ndi kumwe nabo abo basahaba rero bari bafite umwanya mwiza wo kugira ngo bige neza banasobanukirwe idini imbere y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam iyo tugarutse kuri masader iyo tugarutse kuri reference intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yari ifite nka Qur'ani na Sunna ni ibintu Rasul sallallahu alayhi wasallam yabivuze muri hadithi ye igira iti taraktum fikum ma tamassaktum bihinna lan tadhillu ba'di basigiye ibintu bibiri mwaramuka bifatishe amenyo y'ibijigo nimuteze kuzatana nimuteze kuzayoba avuga Qur'ani na Sunna ze none Sunna nayo ikazi ifite umwanya ukomeye kubera iki kubera ko yaje isobanura iyo Qur'ani niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala atagomba kurinda idini arinze Qur'ani gusa ahubwo yarinze na Sunna ze nkuko Imana Allah subhanahu wa ta'ala ibitubwira inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun itukutamana iri dini kandi natwe tuzaryirindira Allah subhanahu wa ta'ala yaturindiye Sunna yaturindiye hadith nkuko yaturindiye Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim nuko tukumanurira Sunna kugira ngo ubashe gusobanurira abantu ibyabamanukiye yani kubasobanurira Qur'ani no kubasobanura utumwa Allah subhanahu wa ta'ala amaze kuduha dusaba Allah subhanahu wa ta'ala rero aduha umwanya wo gukomeza gusobanukirwa idini.